Ejo bundi aha, so ngiye kumva numva, kandi ndabaha n'amakuru ugega mwumve. Iminsi yashize nahamagawe n'umukuru w'ingabo, arambwira ati hari ba ofisiye nafunze kubera ko bari mu bintu bidasobanutse. Ndamubwira nti ni ibiki? Ndamubaza ni ibiki? Arambwira ati ndetse umwe muri bo yari yaratumwe hanze ku kazi. Ati nagiye kumva numva ngo ari hano, yarabeshye aza mu bintu byabo. Ati naho ati hari ibintu biri muri aka karere yajemo. Izi ni ibiki? Ati ngo hari ibintu byazamutse by'amoko. Amoko byasubiriye kandi Abahutu, Abatutsi, bya bindi byarimbuye u Rwanda, nicyo cyamuzanye. Atoya, ati noneho bifite indi ntera. Ndamubaza iyo ntera noneho ni iyihe? Nibwo ambwiye ngo hari abantu, hari ukundi babyita mu Kinyarwanda, ubwoko bundi ni rusange, bivuze ibintu byinshi. Arambwira ati hari abantu, ati ngo bitwa Abakono, bashaka kwimika umwami wabo. Ati okay, ibyo bikiri aho, ibyo ndabyumva, bashaka kwimika abami b'Abakono n'uwo musirikare niwe byamuzanye. Abandi bo hari ubwo wabyirengagiza ukavuga uti tuzambikurikirana hanyuma. Ariko urambwira ngo uwo musirikare, uwo mukoroneri yaje muri ibyo. Ati ndamubwira nti wagize neza kumufunga, kubafunga. Yafunze bari nka babiri cyangwa batatu. Wagize neza kubafunga, ariko mukurikirane mumenye ikibazo icyo ari cyo, mumbwire kirenze aho, kuko iyo ibintu bimeze bityo haba hari ibindi birenze biri inyuma. Iki nicyo kintu cyahereye ko kiza ngo kandi koko twaje gusanga ibintu bindi byinshi birenze n'ibyo, ubwo ndaza kubigeraho nabyo. Barakurikirana, ngiye kuvuga bati ndongera ndamuhamagara nabwo, ariko bambwiye ko wafunze umusirikare, abasivili bo bari babirimo byagenze gute? Ubwo arambwira ati ni ngombwa, ati abasivili jye simbashinzwe. Ndavuga ntukintu ibyo ndabigufasha, noneho ibyo bindekere, ngenda bashinzwe bose. So mpamagara muri za minisiteri abishinzwe, baza munkurikirane ibi bintu mumenye ni iki. Hatangira barambwira n'aka n'aka yari ariyo, n'aka n'aka yari ariyo, n'aka n'aka nande, akambwira bamwe bavuye i Kigali, bavuye muri kapitali, nta nubwo ari aba hano, abandi ni abacuruzi, abandi ni aba. Ndavuga si ibi bintu uko bati ndetse na Gatabazi wahoze ari gavana, Gatabazi saba umukono. Nuko nubwo nawe naramuhamagaye, Gatabazi iki yasize ibintu yaso nta bapi nawe ubura umukono, uri igisambo gusa. Ntugomba kuba utazi n'icyo uri cyo wowe. So, abo bambwiye bose ngeze aho ndabahamagazaga. Ndabicaza. Nasanze n'abantu benshi ari abo muri RPF. SSG, Secretary General w'umuryango RPF, nabwo nishakira aba bantu bose, ndashaka kuvugana nabo. Baraza, ndababaza: "Mwebwe aha ntumbwire, mwagiye mu biki?" Of course urumva nta n'ufite igisobanuro. Bajya aho bavuga ubusa. Ubwo na Gatabazi nyine yari yicaye aho, nawe namuhamagaye muri abo bose n'abandi na vice mayor, ni vice mayor, eh? Wo muri aka karere wa Musanze, nawe yari ari aho. Ndabaza meya, vice mayor: "Ni ibiki wagiyemo?" Atangira arambwira ngo nagize ngo barabyemeye, ngo barambwiye ngo babitangiye uruhushya. Ntibande? Akananirwa kubisubiza. Ntubaze se ubundi wowe uri vice mayor, uwagiye kukubwira ngo babitangiye uruhushya ninde? Ni meya? Ni guverineri? Ninde? Agaceceka, ati: "Niko bambwiye gusa." No ahubwo bari bakwiye kuba bagusaba uruhushya, kuko nagize ngo bavuze ngo uri vice mayor, wari ukwiye kuba waratanze uruhushya cyangwa wararwimanye, uri umuyobozi. Naho urambwira ngo barakubwiye ngo babitangiye uruhushya, ngo nawe ujyayo. Vice mayor wagiye mu bintu utazi kubera ko byatangiwe uruhushya kandi uri umuyobozi. Aho ndumva ntangira kumva ko hari ikibazo kigomba kuba kitoroshye. Ariko aho ngaho ndababaza, noneho igihe bitaragera na kure, ndashaka ko mumufasha tukumvikana. Ubu koko mwarironze nk'ubwoko, muragenda murahura, mujya gushyiraho umuyobozi wanyu, sinzi n'ibindi mwagombaga gushyiraho cyangwa iki. Reka mbabaze akantu kamwe: U Rwanda ko rufite bene ayo moko menshi, ubu nibujya gucya undi nawe agahamagara ubundi bwoko bwe, undi nawe agahamagara ubwoko bwe, n'undi n'undi, ubwo ariko niko hagendamo abapolisi, abasirikare nka kwa kundi umwe bafashe, ba vice mayor. Ubu ni ukuvuga ngo buri umwe arajya mu bwoko bwe, sibyo? Hanyuma murasigarana ikihe gihugu? Murasigarana iki? None se abantu barasaze, eh? Niko ubu pe, ba bandi mwebwe muvuga ko muvuga ari kumvikana, mwavuze iki noneho ko ntacyumva? Ijambo mwavuze ni irihe, eh? Ubu twese uko twicaye aha twigabanye mu moko yacu, hanyuma tugende dutyo, ariko tubaho muri uru Rwanda.